C'est tout un symbole, le candidat qui incarne l'essence de l'avenir du peuple congolais, longtemps mené en bateau, a choisi la très symbolique ville martyre de Kisangani pour donner le coup d'envoi à sa campagne électorale présidentielle. Le candidat numéro 3, le président Moïse Katumbi Chapwe, a déployé sa flotte aérienne de Lubumbashi à Kisangani ce lundi 20 novembre 2023 pour prouver encore qu'il était le plus grand favori des prochaines joutes électorales. Après son arrivée, sous le soleil vorace de cette ville qu'il a depuis longtemps adoptée, il a choisi de marcher aux côtés de son peuple sur d'interminables kilomètres, soulevant les foules, déchaînant les passions. Katumbi est le même partout à travers le territoire national. Un phénomène. Son arrivée à la place des martyrs, autrement connue comme place de la poste, est l'événement dans l'événement. C'est tout Kisangani qui s'y est donné rendez-vous
en surnombre et même au-delà. Place bondée, pleine d'effervescence, prête à exploser. Un véritable tsunami humain et un meeting qui restera gravé dans les cœurs et les urnes. La campagne ne vient que de commencer, mais l'on peut d'emblée dire que le match est plié. Abatutsi muri Congo hanyuma ngo bakazingira no mu Rwanda ngo ni Bugande muri mu cyo bise bo ngo Hutu Power ngo Empire Bantu whatever that means bakubajya bakunda kubivuga sinzi ni ikibazo gikomeye cyane abantu bagomba kwitondera ushobora no kwibaza impamvu bagize bakuyemo masisi bagakuramo urucu muri process y'amatora mu byukuri kandi nibo bari responsable yo kubateza umutekano mu cyende first place igihe hari East African Community hari hamaze kuba ikintu cy'umutuzo cya akalmi ku buryo amatora yari gushoboka kandi akaba yari gukunda agenzuwe na East African Community cyangwa no ku bufatanye na leta ya Congo iyo inventory ikaba itabangama kuko yari yaramaze gushyira intwaro hasi yaravuye mu birindo yarafashe yarabahaye mbese rugari ariko bamaze kubona ko ibyo ngibyo bitatuma bica amatora bahitamo gutera inventory bahitamo gutangiza intambara akaba ariyo mpamvu bavuga ngo uyu munsi nta matora ashobora kuba ngo kuko ngo harimo intambara ariko iyo ntambara nibo bahishoye urumva ni ibyo bahisemo gukora kugira ngo ahubwo bizababere impamvu yo kwangira utwo duce bwo kwitabira amatora noneho niba tumaze kumva ikintu ibintu kugeza uyu munsi nibwo ndi kubona agaciro ko kuba aba bavandimwe bacu M23 batarihuse ko kuba batarafashe kuba batarigeze bafata goma suko goma ari cyo gice gikomeye cyane gusumba igice cyose cya Rucu bafashe barimo uyu mutonone ahubwo mbamya nashidikanya ko ari iki kintu cy'amatora bari bariho birinda kugira ngo batazabe imbarutso yo kudatora muri Congo hose iki kintu abantu bamaze kucyumva neza kuba noneho uyu mutonone babonye kuko kisegeti nicyo yashakaga mbese akize mwabonye ibibunda yari arimo kujya kurasisha hariya yaturashishije indege ariko ntacyo byigeze biduhutwara ntacyo byigeze biduhungabanyaho kuko uwo icyo yari ashaka kwari ukugira ngo twirohe muri goma tuyifate dufate sake dufate n'indi mijyi ikomeye kuko sake ni umurwa mukuru w'intara ya Kivu siko bimeze siko tubyemeranya rero kuba M23 ni ubwenge bwinshi cyane bakoresheje butandukanye n'ubwuriya kuko ubwenge bwa segiti bwose pe buba mu nda buba mu matama gusa nta handi hantu mu mutwe nta bwenge bubamo ukubona ari uruhara rw'ibyo gusa no mu mutwe ni bya bindi bavugaga ngo ni tete ngo ni tonovide nta kindi kintu ashoboye kurya no kuronga abagore gusa so rero mwabavandimwe ubu ntekereza ko ngewe kuri njyewe ni insinzi kuri twebwe kubona bagiye gutora igice kimwe kigatora ikindi ntigitore rwose yakiduhaye ku mugaragaro Imana imuhe umugisha nk'ayo nguko reka twumve rubahita umwanya ni uwawe Mukasi umaye iminota nk'icumi fata umwanya wose ushaka mwiriwe mwese mwaramutse uburya ibibazo biri hariya mu kariya karere ni ibibazo uramutse ushatse kubyumva mbese ubifatiye aho bigeze ibintu byinshi cyane bishobora kugucika ugasanga uri mu bintu utazi
na none ushatse kubifatira mu bukungu gusa cyangwa muri politiki gusa